So wallet rero nicyo kintu ushobora kugarukiraho cya nyuma. Wallet ni nka portefeuille, porte-monnaie. Rero MetaMask ni imwe mu wallet akomeye. Iyo uguze kuri iyi ngiyi kuri Coinbase cyangwa kuri Binance baguha wallet zabo, baraziguha zabo. Ariko noneho ni byiza ko ugira wallet yawe ukaza ukayifungura ngaho kuri MetaMask, kuko n'ubuntu kuyifungura iki ni cyambere, ariko icya kabiri iri protege bya hatari. No kuvuga ngo iyo amafaranga yawe amaze kuyashyiramo aha ngaha, nk'ubu ejo nayifunguye nshyiramo $121 ndimo kuyitestinga. Aya mafaranga ni jyenyine kuri ufite code. Nta muntu ku isi ushobora kujya access kuri aya mafaranga jewe ntamuhaye iyo access. Iyi ni avantage yayo nuko nyifite, ntabwo ari nk'uko nkoresha Google Chrome, ushobora kuyikoresha ntari connecte, donc ari yanjye kugiti yanjye ni control. Ikindi nuko iyi wallet ushobora kugura noneho ibyo bita cold storage, imeze nka USB kari ucomeka muri computer. Ushobora gukoresha USB ukayigira mu nzu wawe, ukajya amafaranga kuri ka kantu nk'uko nyine awuta amafaranga kuri carte ya bank. Rero ushobora kugira amafaranga ya nyine ya cryptocurrency, ushobora kuyagira kuri USB, kameze nka USB ariko USB, right? Reka ndebe ko nabera ku buryo bimeze. Cold storage, crypto cold storage, kugira ngo ndebe uburyo bimeze. Done uko kameze. Hari ubwoko bwinshi butandukanye, ariko no kujya kumera nka USB, right? So kabika amafaranga yawe ku buryo donc aho ya control burundu. Rero niyo mpamvu nagaruka ku bijyanye n'iki, ku bijyanye na wallet, kuko kumeka nashoka amafaranga yawe adapfa kwangirika. Impamvu rero maze iminsi ishishikariza abanyafrika kwita kuri cryptocurrency ni iyihe? Nuko iyo urebye usanga ku bijyanye na manufacture cyangwa se gukora ibintu, imyenda, za telefone, ibintu bitandukanye, Ubushinwa bwasize isi yose buri imbere. So biragoye kugira ngo abanyafrika dukore competition n'ibi bihugu bindi. Iyo bigeze kuri technology, biragoye kugira ngo tuzarwanya abahinde. Software, ibintu bijyanye na technology hafi bikagera za call center baradusize bari kuyindi bintu. Iyo bigeze ku mafaranga, Uburayi bufite amafaranga twita old money, donc Uburayi bufite generation bw'amafaranga bagiye batwara igihe bagiye bakonkeresa ibihugu byinshi, bafite ubukire bwinshi busanzwe. Iyo tugeze kuri Amerika ugasanga bafite iki, baba bafite innovation iri ku rundi rugero, kubyo usanga isi yose aho byageza kwigana abanyamerika. Wajya muri South America ugasanga ku buhinzi za Brazil barebaho ndetse n'ibindi bihugu byinshi. So nihe rero mbona ko dufite avantage nk'abanyafrika, dushobora kugerageza tugakora competition, kuko tuvuga tuti mu myaka 10 iri imbere, 15 iri imbere, ntago bisi yadusize ku cyapa, ntago twageze ku cyapa ngo dusanga bisi yagiye. Aho hantu ni ku bijyanye na cryptocurrency, ni ku bijyanye na blockchain. Impamvu ni iyihe? Nuko ni ibintu bimaze imyaka 10. So iyo munsi blockchain cyangwa cryptocurrency iracyari ku rugero rutoya, ni nko nk'uruhinja mu yandi magambo. No kuvuga ngo dufite miliyari hafi 7 z'abaturage, abantu bumva Bitcoin, abantu bumva cryptocurrency, abantu bumva blockchain, bayimetiriza, bashyize amafaranga, barimo kubaka ama platform. Nta nubwo ushobora gusanga barenga miliyoni mu by'ukuri, kuko abantu benshi biracyari urujijo, biracyari bishyashya, nta regulation ntiziraza. Ni nk'igihe, ni nkaho wakavumbuye ukamenya ngo internet uko ikora umwaka wa 1995 internet igitangira, cyagiye bikikaga, cyagiye wakandaga kajya bitangira bundi bushya. Ibibazo icyo gihe iyo bari bwo umenya internet, ukamenya gukora za website, right? Ukamenya gukora n'ibindi n'amasoftware icyo gihe, wari kuhageza kure cyane watembera. Rero uyu munsi nk'abanyafrika dufite amahirwe yo kugira gute, yo kwiga no kumenya uburyo ibintu bikora, kugira ngo turebe ko natwe twa capitalizing cyangwa twabibonerana nk'uko abahinde babonanye, bafatiranye vuba bagafatirana technology, nk'uko abashinwa bafatiranye manufacture n'abandi. Natwe nk'abanyafrika reka turebe ko twafatirana ibintu bijyanye na blockchain, kugira ngo turebe ko hari aho twakigeza muri finance. Of course tugomba kubyitondera kuko biracyari bishyashya, no kuvuga ngo wibeshye gatoya amafaranga yawe azashya. Niyo mpamvu nutangira kubijyamo ushyira amafaranga twita ayo gukinisha. Amafaranga uvuga uti niyo yashyizemo amafaranga 5,000 nuko nyafite nyahombye ntacyo bivuze. Nkanjye natangije amadolari 1,000 kugira ngo testing, arabanza aragenda arunguka, nyavanamo yasubizamo, maze nko gukuramo nk'amadolari 600 arenga y'inyungu. Ariko birazamuka bikamanuka, bikazamuka bikamanuka. Rero ko bihora bigira gutya, niyo mpamvu magira ngo udashyira amafaranga ukeneye, noneho byaba byamanutse ukagira ubwo ukayavanamo ugasanga urahombye, ejo ukavuga uti abantu barambeshye. Please ntuhubuke, ntupfe gukoresha amafaranga utapangiye.